Ubusobanuro bw'izina Flora. Flora ni izina rikunze guhabwa abana b'abakobwa, akaba ari izina rikomoka mu Kilatini, rikaba risobanura indabyo cyangwa se ibimera. Rino zina Flora ni izina risanishwa cyane n'ubuziranenge n'ubwiza. Imwe mu mico n'imigirire ikunze kuranga umuntu witwa Flora. Flora aba ari umuntu wicisha bugufi. Flora ni muri positive mind cyangwa se uhora utekereza ku ruhande rw'ibintu rwiza. Flora ni umuntu ukunze kuba atuje, akavuga make kandi mu ijwi rituje. Flora ni umuntu uzi guhanga udushya no gukora ubukorikori. Flora ni umuntu uzi kugaragaza amarangamutima ye. Flora ni umuntu uzi gusesengura kandi akamenya no gushyira ku munzani agashyira mu gaciro. Flora ni umuntu uzi kwihangana cyane. Flora ni umuntu uzi kwita ku bantu cyane cyane ku buzima. Flora ni umuntu uzi kwitegereza kandi Flora ni umuntu umenyera ahantu agiye vuba. Flora kandi ni wa muntu ufite umutima ukeye ku buryo ahantu hose agiye usanga hari ibyishimo. Flora ni umuntu ugira ubuntu kandi ni n'umuntu witanga cyane. Rino zina Flora ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu bihugu nk'Ubutaliyani, United Kingdom cyangwa se mu Bwongereza ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika no muri Esipanye. Gusa niba witwa Flora ugirwa inama yo gushaka uburyo uzajya wirwanaho, kubera yuko bitewe n'ukuntu witonda n'uburyo wirinda amakimbirane hari ubwo usanga abandi babikurenganyirizamo. Nanone kandi Flora ushobora kugirwaho ingaruka n'ibintu ubona, ni nayo mpamvu ugomba guhitamo ahantu ugomba kuzajya uri sensitive cyane. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Flora harimo Flora Robinson. Uyu yamenyekanye cyane kubera gukina amafilime. Hari kandi Flora Dafu. Uyu nawe yamenyekanye cyane kubera gukina imikino yo muri Olympique. Rero niba witwa Flora uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Flora, reka nkwifurize kugubwa neza. Reka nkubwire ko gukora subscribe ari ikintu cy'ingenzi kuri twe. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhore ubutaha.